Sohoka ariko, sohoka. Ntabwo bishoboka. Sohoka ariko se. Ntabwo bishoboka. Ariko wasohotse. Ndavuga ngo ndekure, ntabwo Ariko se bishoboka. sohoka, vayo. Ntabwo bishoboka. Ariko se kubera icyo utari busohoke se? Uranyishyura. Nyine vayo. Ndavuga ngo Sohoka. uranyishyura. Ndakubwira. Ndabyasa ko. Sohoka, vayo, vayo twumvikane. Uranyishyura. Vayo twumvikane, ninjye wabuhereye umuntu se. Vayo. Mbwira hano. Vayo twumvikane. Mbwira hano. Vayo twumvikane. Urambwira, Ariko ninjye twumvikane. ninjye wabuhereye umuntu. Kumbe Sohoka vuba. ariko. Sohoka ariko, vayo. Nawe Enda. nyishyura. Enda amafaranga yawe, enda Ah, amafaranga nyishyura, yawe. jya Enda hano. se, enda, enda. Icya mbere Vayo, vayo. ni amafaranga. Vayo nyinyweze amafaranga Nyishyura. yawe. Vayo nyweze Nyine amafaranga. nyishyura, nyishyura. Gusa wagiye ureka, ni ubwa mbere. Nyine nyishyura. Ninjye wabuhereye umuntu ariko. Ngatugenda. Ntabwo ari njye wa mbere wabuhereye. Nganyishyura. Vayo twicare tubiganireho, vayo. Nyishyura. Twicare tubiganire ibyo mu nzu bibe. Nganyishyura. Neza, iriya nzu wayiguze? Nyine nyishyura. Nyine iriya nzu wayiguze? Nyishyura, ntabwo Ariko inzu bishoboka. ntabwo wayiguze. Nyishyura. Ndaguhangaye. Icya mbere ko twabikoze. Nyine kubikora ninjye wa mbere 100,000 wabikoranye. byonyine, shyira hano. 100,000, afata. Shyira hano. Yanga twara yangahe? Uko turi kumva. Twara yari. Nanjye nyishyura. Twara yangahe? Ndakubwiye ngo nyishyura. Ihore noneho ubone. Bimeze Nyishyura. bite? Imiryango Amafaranga irasubirayo. bimeze bite? Urasubira icyo wakora, urasubira ikora. Yayanyirika ijoro ryose urenda bucya, none ngo ni nanjye. Ninjye wabaye wa mbere kwiyibutsa. Ntabwo Ntabwo ari njye wa mbere byashoboka. kwiyibutsa. Nakwiyama. Ntabwo ari njye wa mbere. Nyishyura ariko. Ntabwo ari njye wa mbere ukwiyibutsa. Nyishyura. Okay, yangahe? Fata yangahe? Ayo ntago na Fata ariko se. Nyishyura. Zana Ese nande. wayiruhiye? Zana Ntabwo nande. wayiruhisha. Zana nande. Mubanze nande, mwicare mwumvikane Zana nande. neza. Ariko se wakwicaye, yicara, yicara. Amafaranga. Yicara. Mugire Ninjye wa mbere. mubyumvikane, twumve ibyanyu. Ninjye wa mbere. Oya, reka tubanze Ntabwo twumve ari njye wa ibyabo. mbere, sha. Urumva, reka Ntabwo tubanze ari njye- twumve ntabwo ari njye ibyabo wa mbere by'ukuntu bimeze. Ntabwo ari Ubundi njye wa mbere. ibyanyu bimeze bite? Weho wemerera indaya mukajya kuryama, uzi ko nta mafaranga ufite. Aho kuryama nta mafaranga mfite, ninjye wa mbere yabahereye. Arega niba ariko kazi akora, uragira ngo Uranyishyura. Ntabwo ari njye wa mbere wabuhereye ubuntu. Nakubwiye ngo Ariko se uranyishyura. ninjye wa mbere wabuhereye ubuntu. Uranyishyura. Ntabwo ari njye wa mbere. Uranyishyura ariko. Nyine bansobanurire, Shyira ninjye wa hano mbere. uranyishyura. None se Njye ubundi ntabwo yaguhaye niwo murimo. afite Niko kazi. wenda Niwo mukagira murimo. ukuntu mubivugana. None wabahaye, aba yahaye tarifu y'igiciro se? None ko ari wo mwuga. Nyishyura. Twavuganye angahe? Ariko ndakwishyura angahe? 100,000 twavuganye Yambara angahe? yabikoze, ateka ari uko 100,000. yabikoze. Nakubwiye ngo nyishyura. 100,000. Nyishyura. None se n'ejo uzagaruka unyongere? Ntiwongere uzamara andi Ibaze mafaranga. 100,000 ninkuhereza Mureke 100,000. Nakubwiye ngo nyishyura. Mureke Ngaho mbabwire. tubwire. Ngewe mureke mbabwire ukuntu bimeze. Wowe mutari bamwe. Bisobanura nyine wumva nkureka, njye ntabwo turi bamwe, mwaba njya kuvugira neza, ahubwo wowe uri kumbwira ngo twese turi bamwe. Weho mubwira ayo ufite, sibyo? Ayo mfite. Mubwira ayo ufite. Ayo mfite. N'ubundi sinasanzwe ashobora kugenda akanagikopa, ubundi muvugane. Ariko se ubundi Undi urankopa munsi wa mugani, urankopa. Ahasigaye uzayamuhe. nzayaguhe, urankopa. Hari ikibazo gihari. Ntabwo Ariko nayamuhaye ya mbere, mutiriwe muri njyewe kwiha abantu, nayamuhaye. mwiha abantu. Nayaguhaye. Umva uko babaye. Mwumvire ukuntu bari kwiha. Wayampaye. Ntimuri Njyewe kwiha nkuhaye Rwanda, amafaranga, murebe urayansubiza. akagasi kose, Yewe murebe nyishyura. uyu musore. Ariko ndakwishyura angahe? Ndakwishyura angahe? Murebe inteko ihari. Ndaguha angahe? Mwakumvikana. Ndaguha angahe? Mwumvikane. Ndaguha. Nta byari 100,000, tugira 50,000 nganyishyura. Senkani, senkani. Si ubwumvikane. Senkani ni harimo inzu yo mu cyaro. Ariko wowe reka turebe Ubu se ayo niba warujuje itaje? Twereka ayo ufite. Igihe wahereye nuba warujuje itaje. Nyine twereka ayo Senkani ufite. baguha. Twereka ayo Baguha ufite senkani. nyine. Ntabwo bibaho. Nari mfite sengiza, nazimuhaye. Sekisa. Sengiza nyine. Wishanye se abagihumeka. Neza. Sekisa. Muhi ya beneri. Sekisa. Muhi inote nkuru ya beneri. Sekisa atabuze Ntabwo n'ikiro nayamuha. cy'ibirayi. Ntabwo nayamuha ayo mafaranga. Ahubwo agira vuba muhereza. Akoze ndamuha nankope rero, nankope nzayamuha. Ntabwo rero uraducika natwe. Ntabwo ndabaca ubwo mwashyizemo umugozi none. Umva. Ntabwo wagenda utamwishyura. Tanti icara, ntabwo aducika. Oya. Yewe, Tuvuge. ndasubira Oya. mu buriri. Mu buriri bwande? Mu buriri Ndasubira bwande? mu buriri. Mu buriri bwande? Ndavuga ngo uranyishyura. Mu buriri bwande ariko? Oya, mu buriri bwande? Nyishyura. Bibiri niba wenda Banza unyumve. Nyishyura Icazwa cyangwa hano. unyishyura? Icazwa hano. Banza unyishyure. Icazwa Banza hano. unyishyure. Icazwa hano twumvikane. Ngashyira hano. Icazwa hano twumvikane. Kambakemurira Ndaguhaye ikibazo. 500. Nasizana mu mufuka na nayo Ubuye nayasubiza. 500 urayafite. Subiza. Mwongereze. Ariko- Ngarurira rero, ngarurira Ariko sengesa. Ngarurira sengesa naguhaye bwa mbere. Nasize mu mufuka. Ntabwo Nayo nayakuremo. Ntabwo Nayakuremo. Nagira vuba. Ntabwo nakugura amafaranga arenze 500. Ariko ubundi. Ntabwo na Dore ngaya. Mwereza. Nakugura amafaranga arenze 500 njyewe. Nakugura arenze 500. Akarayaribyo ntabwo bibaye. Baye. Genda nta kintu dupfaye. Ubwo urayajana. Nta n'isoni. Kintu mwarimu ufana. Ibyo gira nta None n'ubundi se bwo gutegeka amafaranga wangu. umurongo wa nani. Nta mugabo ukwiye kurongora ategeka amafaranga. He. Nese iyo nkopa. Oya, genda. Ingegera gusa. Ubu se ngenda bura. Twigendere mwana, ibyabo bishobora kuba tubikemura. Birarangiye.